Mwabibonye? Ese igapfa se ko nta Simwa Ese igapfa kandi wayikora hip hop. Byavuyemo. Kuramo, nakuze gufana nkurebe. Rinete. Noneho. Ariko Mana, ndagukunda nkabura uko mbigenza, wagira ngo wamenye yuko galeri yanjye icyuzuye umukunzi. Nanjye ndabakunda. Iki se? Nanjye ndabakunda cyane. Ariko mwagiye kuri set. Oya, ntabwo ari kuri set, ari mu kazi. Okay. Simubona, ndi mu kazi. Oh. Yavuze welcome. Ukorera he mbese? Turi kubibona, simubibonye? Turimo kubibona. Urabibona? Ukorera he mbese? Basa neza ariko. Eh? Neza. Ngo iki? Barimo guhura chéri wanjye mutambwiye. Ni muri bande? None se guhura n'abafana be hari ikibazo ko tumufana? Nta kibazo kiba kirimo. Ukorera he ko mwajya bishira? Jenny, welcome. Thank you for the honor. Mahere kuko atazamutse koko. Hanyuma ndabakunda Nyiragahitira. cyane cyane, ndabakunda cyane pe, cyane ariko. Zunguza amaboko rero. Ukunda abandi se? Mwese. Oya, banza yazunguze kwa kundi. Urabona? Gute? Kwa kundi banze kwinjira gutya. Urabona? Rwose. Muri kuntera isoni. Yego. Abafana bawe bari kuvuga ngo ni uko ungana. Eh, ndi munini ariko ndi munini hasi, mfite amabere manini, mfite ikibuno kinini n'amataye manini. Wow, igisabo urakizi cyane. Hanyuma nkagira amaboko atari manini cyane. Muringaniye. Mu nda ni hato cyane. Aha, nyine muri kubibona, amataye ni manini nuko ari kamera, ikibuno cyo kiramvuna, ari igihe njya ndwara umugongo kubera ikibuno. Si muri kubibona? Turimo turabibona rata. Rero mwokabyara mwe munsengera ndebe ko ikibuno metse cyagabanuka. Noneho ubivuga uri sérieux. Gusengera cyangwa gene zane ntabwo. Abagabo bari aho ngaho rwose, mwokabyara mwe, nagize ikibazo, ndagenda nkuzanira amataye, nkuzanira urubuno, iyo ndi kugenda ruratigita. Basa. Kigenda kibyina. None mu ntabare ndebe ko nk'ibiro 2 byava ku kibuno. Uzakuraho 2 byonyine se? Eh? Uzakuraho 2 byonyine? Ko nshaka. Kubera iki ushaka kuraho 2 byonyine? Nohe ndakuraho bingahe? Wakuraho nka 5. 5? 5 byose nanone sinzi ko byavamo. Oya, nta nicyo byaba bitwaye n'ubundi se ko ari hahandi hazaza n'ibindi ejo cyangwa ejo bundi. Ko mutari kuvuga? Twari turi kuvugisha umuntu gato. Dore hari umuntu wanditse hano hasi witwa umutekano. Ayibonye. Ndumva Namusubije. nabireka nkazabikora. Umuntu witwa umutekano yanditse ngo ndakwemera ukina mu ntimba ya Lavi. Namusubije. Ngo kiramvu. Scientifique Byishimo, welcome. Kiramuvuna. Abantu mba narabuze. Byishimo, umeze neza? Byishimo, amakuru y'iminsi iri mu gihari. Baba. Ngo yampaye inka. Nzamutse gutera. Nashakaga Manuka cyangwa ngewe manuke. Uzi ukuntu bintunguye? Manuka cyangwa ngewe manuke. Ariko sita. Reka nkubwire, niyo waba warancumbikiye mu ntambara, wansohora hanze nkagenda. Data Nyiragahiti. Wi. Umugabo waje kumubona? Oya, ahubwo noneho ndi kubwira abantu mwese, abantu mu nkunda, nimusengera ndebe ko ikibuno nikoreye cyagabanuka. Yo. Wumva. None Nyiragahiti, ngo hari umuntu witwa Bikari TV Show, ngo Nyiragahiti ndakwemera, nkwemereye kamera umvugishe. Ubwo rero muvugishe. Wow! Ngo yitwa nde? Yitwa Bikari TV Show, ari hano hasi, umwandikire inbox. Yesu, arya anyemereye kamera. Niko mbona yanditse, ubwo mwandikire inbox muvugane. Murakoze cyane, ndabakunda. Nyiragahitira, ndakwemera, nkwemereye kamera umvugishe. Yo, murakoze cyane kabisa. Zane. Kuri Peter. Wahise umyatinga. Ntabwo manuke cyangwa ngewe manuke. Kuko nta nsanga batari. Hano hari umuntu umbwiye ngo we wanyemereye igikapu nzajya ntwaramo kino kibuno. Bitatangiye kuza. Byatangiye kuza rwose, mana, ni ukuri. Icyo nakwemera, nakugira umugore wa kabiri mu cyaro. Nabwo ugira ngo ntiwaba ukoze. Eh? Waba ukoze. Cyaza gushaka nshatse umugore. Urimo Eh?